n'umunsi mushya mu gitondo cya kare aritegura kujya ku ishuri. Ntajyanywe no kwigisha, ahubwo agiye kwiga. Yitwa Isaac, umusaza w'imyaka 71 yose, ubu ageze mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza. Nitwa Isaac, mfite imyaka 71. Sinigeze ngira amahirwe yo kujya kwiga nkiri muto, kubera ko nta mashuri yabarizwaga mu gace k'iwacu. Ninjiye mu gisirikare maramo imyaka 12, nuko ndasezera kubera ko numvaga maze kunanirwa. Basi ndipendaga tu mnona basi benjibotu bemina chine nabo ni kumasomo kisha mie ni bakia. Maze kubumu demo be na sanzi abenshi mubotu kwa abijiro kanyi para ranjije kaminuza. Nibwo nicaye ndatekereza nsanga nanjye ngomba gushaka ubumenyi kugira ngo nzabashe kubaho mu gihe kiri imbere. Uko niko nafashe umwanzuro wo kujya gutangira ishuri mbigiriye hazaza hanjye nifuza ko haba heza. Si masomo zifata ta mukuba ta mudogo se bote ndani abajwa miyaka mutu ndani mwishuri nigamo nta muntu mukuru nta mutubamo twese turangana imbere ya mwarimu wacu ngerageza kubaha abantu bose yaba mwarimu ndetse n'abanyeshuri bagenzi banje kabubaha ntitaye ku myaka mbarusha ibiri nako kandi nabigenzaga nkiri mu gisirikare. Miaka tatu ile sana wewe ushakuwa na elimu mingi ile sana akili ishakamata. Uyu ni umwaka wa gatatu ntangiye ishuri. Mbyuka kare mu nkuko nkitegura ngakora ibishoboka byose kugira ngo nzinduke njye ku ishuri. Sinita cyane kukuba ndi burye cyangwa ntari burye. Ikiba kinjishikaje cyane ni kuba ndi bwige gusoma no kwandika. Twamubajije niba urundi rungano rwe rwarakiriye icyemezo yafashe cyo kujya kwiga. Adusubiza ko batashoboye kumwumva na busa, cyane cyane mu mwaka wa mbere ubwo yafataga iki cyemezo, uretse n'abo bangana n'abarimu ntibabyumvishaga neza. Gusa uko iminsi yagendaga ishira, bagendaga bumva ko ari byo ndetse ari igitekerezo cyiza yagize. Isaac yifuza ko urungano rwe narwo rwamwiyungaho bakaza kwiga, kuko asanga ishuri rimaze kumwungura byinshi, cyane cyane mu mibare ndetse no mu ndimi. Les prix d'achat Mambo mingi basi ku ishuri bagenzi banje ndetse n'abanyeshuri twigana babanje kunca intege bakambwira ko nshaje cyane kuburyo nakwiye kuza kwiga ndetse ko ndi hafi no gupfa ariko nge numva ngikomeye ikindi kandi haracyari ibintu byinshi numva ngomba gukora. Dalo.
Isaac akora urugendo rurerure ajya ku ishuri. Ni urugendo rw'iminota nibura 40 akora buri munsi. Iyo agarutse mu rugo, afasha mama we imirimo yo mu rugo nk'abandi bana bose. Kwa mazina mimi naitwa Katungu Shipora. Uyu ni mtoto wangu. Amazina yanjye ni Chitungu Sipola. Mfite imyaka 90 ndi mama wa Isaac. Isaac yu yari umwana udasanzwe kuva mu buto bwe. Yamye agira umurava udasanzwe mu bintu byose. Ndetse akiri n'umusirikare wasangaga abagenzi be bamutangarira. Ntiyigeze ashaka umugore kugeza uyu munsi. Mugenge namubyaye mfite imyaka 19. Niwe mfura mu bana banjye. Ngerageza kumufasha ibishoboka byose nk'umubyeyi kandi birashimisha iyo mbonye ajya kwiga kubera ko mu gihe cyacu nta mashuri yabagaho. Iyo tashya avuye ku ishuri aradufasha. Nubwo bisa nk'aho adateze kuzakizwa no kwiga, nshimishwa cyane n'umuhate abikorana. Ubu yatweretse ko nta kidashoboka kuko ubu ngubu yamaze kumenya gusoma no kwandika. Twasuye Isaac ku ishuri dutangazwa n'uburyo umuntu nk'uyu ugeze mu myaka nk'iyo umaze gushesha akanguhe ashishikariye kwiga uburyo mu ishuri aba ashaka gusubiza ndetse no kubaza ibibazo byinshi atitaye ku myaka ye ndetse n'umubiri we ugenda ucika intege cyane cyane nyine ku bantu bageze mu kigero nk'icye. Isaac ashishikajwe no kwereka abantu ko ashoboye n'ubwo bwose bamuca intege bamubwira ko ashaje ndetse akwiye kurivamo, ariko ku rundi ruhande we yizeye ko aziga akarangiza ndetse akabibyaza umusaruro. Nkunda gukina umupira n'abagenzi banjye. Mu karuhuko binduhura mu mutwe cyane, bikamfasha, bigatuma nibagirwa ibibazo n'ibindi bintu biteye ubwoba naboneye mu mashyamba ubwo nari nkiri umusirikare. Numva buri muntu wese agomba kumenya gusoma no kwandika, kubera ko ubu turi mu isi yihuta cyane mu ikoranabuhanga. Hambere aha, ubwo nta bitabo byo gusoma byabagaho, abantu bashoboraga kubaho ubuzima bwabo bwose batagiye mu ishuri, bagakura bakajya bashaka uko babaho. Aho ibintu bigeze ariko ubu birasaba gutekereza no kubara cyane, yemwe n'amafaranga agusaba nibura kubuzi kuyabara. Abantu bakwiye gukurikira inzozi zabo batitaye ku magambo y'urucantege y'abagenzi babo. Inkuru ya Jansi Shamamba mu ijwi rya Ngabo Jean Pasteur. Iyi ni Afrimax TV, mwakoze kubana natwe.